Bigeze hafi aho bamena urutare ubona amabuye manini yagiye akwirakwira ku musozi uhegereye bitewe no guturitsa intambi bashaka amabuye yo kubaka umuhanda wa kaburimbo huye Nyaruguru. Mu gihe cyo guturitsa izi ntambi ngo amabuye avamo abafite umuvuduko munini bigatuma agera mu ngo z'abaturage by'umwihariko abo mu mudugudu wa Ntanda. Ibi ngo bituma aya mabuye yitura ku nzu z'abatuye muri aka gace zikahangirikira, bikiyongeraho kurara imitima ihagaze kuko ngiyo baturikije intambi nta muturage urara mu nzu, bagasaba ko inzego bireba zabafasha bakimurwa ahantu kuko bibangamiye imibereho yabo. Gutigisa urutare kwa baturanyi bacu hari igihe rutigisa ninjoro nk'abantu bamaze kugera ku buriri, bikaba ngombwa yuko babwira abantu ngo nibave mu nzira, abana bakagenda tukara dushakisha abana mu rucuko mu masaha 3. N'ubu dore wanjye ngahari iyo mugiye mukahagara gutya mu nzu mwajya mwumva kubera uko imashini iri gusye amabuye yajya bamanukiraho mu yumva amanuka ava aca hejuru muri zeke akamanuka akagwa hasi. Birirwa batubwira ngo niduhunge barashe, ese tuzahunga tuzageze ryari? None se niba twimurenyire natwe wadukuri kuko tuvemo ayo mabuye nuko ngo niyo kuko barara basya urusaku narwo rutugeraho cyane nta muntu wumva amatwi yaramenetse. Nkeje abundi bararashe turahunga kubera ubwoba, ntabwo twakinze nkanjye naraje nsanga inzu bayejeje sinabonye uwo ndegera kuko ntayo nari nafashe. Inzu zose nyine zarashwanyutse nibisenzegera, mbega imvura iguye nitwabona aho twugama. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Habitegeko Francois ku murongo wa telefone avuga ko iki kibazo bakizi kandi ko yandikiye na company Sino Hydro Corporation Limited ayisaba guha ingurane aba baturage, akavuga ko ikibazo cyo gutinda guha ingurane no kwimura aba baturage kiri ku ruhande rw'Abashinwa, gusa avuga ko bagiye kongera kubibutsa. So icyo kibazo kirahari ndetse nanagiyeyo kugikurikirana. Hari nibyo twumvikanye n'Abashinwa ko abantu bose nyine barafekite bagomba kuba ingurane. Ikigaragara rero bahaye bamwe abandi ntibabaha, nyuma yaho abaturage baje kunyandikira nanjye nongera nandikira Abashinwa nagu ibaruwa n'abandikiye basaba kwihutira gukemura icyo kibazo. Ubwo rero nari nasabye umuyobozi wabo ko yakwihutira kujya gukemura icyo kibazo, nanjye rero nari ngitegereje ko agenda akagikemura. Ubwo rero ikigaragara niba bakomeje gutinda ni ukongera gusubirayo tukajya kureba impamvu badakira mu bikorwa ibyo twumvikanye. Mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka nibwo abatuye muri Ntanda bagaragarije umunyamakuru wa RBA ikibazo cyo gusenyerwa n'izo ntambi zituritwa n'Abashinwa bakora umuhanda wa kaburimbo huye Nyaruguru. Icyo gihe habarurwaga ingo 28 zagombaga kwimurwa, ariko kugeza magingo aya hamaze kwimurwa ingo enye gusa. Gahunda yo guturitsa intambi muri aka gace yatangiye mu kwezi kwa kane umwaka ushize wa 2019. Christine Ndacyayisenga mu karere ka Nyaruguru.